Gice cya munani, muganga Serge yasuye umuryango wa Muzehe Karekezi mu rwego rwo gukomeza kumugira inama yo kwirinda malariya ndetse no guteza imbere umubano we na Christine. Hagati aho ariko, boss wa Christine ntamworoheye. Malariya burya nuguhozaho, gukumira malariya burya nuguhozaho, malariya nicike. Ibyo ari byo byose ariko, umenye ko wari ufite urufunguzo rw'ahabitse ibyishimo byanjye. Ese reka ngende. Uramenye utazana ibyo kurwara ahangaha. Waranze gutanga mituweli nk'abandi, ngo aha ngo we ngo nta ndwara igukora, ntabwo ubizi. Ndarota cyangwa? Wa, ntabwo urota, ibyo ubona ni ukuri. Ariko kugeza na n'ubu sindibaza impamvu igutera gukora ibi bintu. Impamvu uzayishakira kure. Ni uko ngukunda, ahubwo wowe nyegera ungwemo. Mu nkugwamo? Akira umukono gusuhuze, naho ibyo umbwira byo sinzi ibyo ari byo. Okay, niba wari wisemo kumpa, ntacyo, reka nkwakire, kuko ikikuvuye cyose kiza iwanjye kiba ari icy'agaciro. Ariko se ko nakubwiye ko nta bucuti nagirana nawe, ni kuki ukomeza guhatiriza kandi ubona bitanakwiye koko? Ariko se ni kuki bitashoboka, Kandi narakweretse kenshi ko nakwihebeye. Rwose ndakubaha pe, n'ibyo unkorera mu kazi ndabishima, ariko unyumve neza, ndacyari muto, ndategura ejo hazaza heza. Nabwiye ko uramutse unyemereye iby'urugo usanga ngo nabyibagirwa, Ariko nkibanira nawe. Christine, ndagukunda, nyumva. Rwose nimba ndi n'ikigusha kuri wowe, uzambwire nsezere mu kazi, ariko singiye gusenyera umudamu wawe nk'uko nanjye ntifuza ko byazambaho. Eh, usezera sha, ikigo nahita ngifunga, kuko entreprise utarimo nta cyaba ikimariye. Ngaho rero reka tubane neza nk'umukozi n'umukoresha, hashingiwe ku bwubahane no gutunganya akazi neza, naho ibyo numva urimo ubireke, kuko bitanakubahishije na gato. Ntibikwiye gutereta umukozi wawe kandi ufite umugore n'abana. Ibyo ari byo byose ariko, umenye ko wari ufite urufunguzo rw'ahabitse ibyishimo byanjye. Christine, reka ngende, ariko usigare ubitekerezeho neza. Ariko se noneho uriya we nzamukizwa n'iki? Shanjye ndashaka gukina nditahiye. Kubera iki se, Macu? Burije nditahiye. Niba bwije se? Nibutse ko ari njyewe babwiye ngo ati ngo nzajye ndeba amadirishya n'inzugi nimba bikinze n'ikigoroba, kugira ngo imibu ikwirakwiza udukoko dutera malariya itinjira mu nzu. None se Macu, ibi yinjiye mu nzu yagutwara iki? Oya sha, winshuka maze nzarware malariya nka sogokuru. None se ni impubu yamuteye malariya? Niyo nyine. Maze iwacu buri joro tusigaye turyama mu nzitiramibu ikoranye umuti, kandi yahasanga itayiraramo. Reka sha, maze niyo yari ihari iwacu bayubakishije akazu k'inkoko kugira ngo igisiga kitazatwara imishwi. Ni akazi kanyu rero. Sha, uzarwara malariya bagutere igishinge n'ukuntu kiryana. Uzi ukuntu nanjye ukuntu bakinteye? Yego sha, nanjye ntabwo nzongera kurara ku buriri butari inzitiramibu ikoranye umuti, nawe nazirwarira malariya. Ahubwo tuzajya tubibwira baba bacu, bazajya baturyamisha mu nzitiramibu ikoranye umuti, kugira ngo n'abandi bana batazayirwara. Yamaye stress, noneho hano wageze ute? Siripizi yanjye irakwemeje? No, please, tubane. Urumva ste, hako nzakubwiza iki kugira ngo wumve ko ibyo nakubwiye nisubiyeho? Ariko chérie, ndabizi ko nabanje kukugora koko, ariko ntabwo nigeze nkubwira ngo ntagukunda. Warangoye nyine, nanjye nifatira izindi nzira. Ndagira ngo nduhe kubyifatamo, ariko sinigeze nkubwira ko ntagukunda chérie, ni ukuri kandi. Nuko rero byararangiye kandi ubyemera utyo. None uhajya ngo nkinishe ntabwo wari ukomeje. Wowe ntabwo byari kugukinisha, nari nkomeje. Nawe rero ukomeza kunca intege. Hari we mukobwa wenyine kandi hari n'abandi. Aha. Allo? Oui. No, please. Reka mvuge n'undi mwana ariko wowe. N'undi mwana ariko. Ni Serge niwe uhamagaye nuko nyine hari umuntu turi kumwe uri kunderanje. Okay, ndaguhamagara watuje. N'undi mwana ariko. Ako Stella nawe urabona ibintu nkoreye kwere. Umubano wanjye na Christine ujemo agatotsi. Ntabwo twakiranuka. Wabikoraho iki? Ese ubundi rero bamubonye mwikira cyatumye wibagirwa dosiye ya depoje iwanjye. Sha, wangira ute? Nta n'isoni urambwira gutyo. Umva Stella, icyo namubonyemo ni cyiza. Gusa niba ushaka ko dukomeza kuba inshuti, tugakorana neza mu kazi, please, amahoro. Umva, amahoro nzayaguha ari uko uzirikanye ijambo wambwiye. Serge, ndagukunda kandi sineze kukureka, kandi sinshobora kugusangira n'abandi. Ibyo bifate nk'ihame, nuko niko bimeze. Hakubanza waje ugatumwa si gusa. Reka njye kwiyambara imyenda ya siporo nigeye muri jogging mbe mu byawe. Mirambi we! Mirambi! Komera komera! Bite kukirabiranya we! Amakuru yawe! Urya ntugakore ikosa ryo guca ku kabari utinjiyemo ngo urebe ibiberamo sha! Yewe ugira ngo ndacyabona umwanya wo kuza ahantu nk'aha? Ikibazo ni ikihe? Nawe se winjiye muri wa murongo w'abagabo b'inganzwa bakurije abagore babo babategetse? Ndeka sha urabona niko. Ugira Imana agira umugore bumvikana. Naho ubundi se ngira ngo ndacyabona akanya nkaka, dore buriya umugore wanjye aratwite. Niba twitetse ubwo se ibyo ngibyo byakubuza kujya abandi bagabo bari ngo umugore wawe aratwite? Ivugera sha ugira ngo ni nkawe wagashize nkagashamura sha, wirirwa uzenguruka imisozi ubeshya abantu ngo urabarutse indwara kandi ubaruga. Mbavura ubavura ibiki ko bo bica ahubwo. Niko nk'ubu nintakora amanywa nijoro ngo nshakire abana banjye amata, nibarwara bwaki umusozi wose ntabwo uzamo urw'amenyo. Ariko Mirambi, nibaguha agacupa n'ubu ufite amaganya nka Yeremiya wawe ndi wo muri Bibiliya. Wowe ukora hano? Maze rero reka nkubwire, nizere ko utagiye kungurira inzoga uvanye mu mafaranga yo gucuruza abaturage ubabeshya ngo ubarutse. Twebwe tuba dufite amafaranga. Umva Mirambi, ibyo bapfu biribwa n'abapfumu. Kandi Nyabarongo yica uyizaniye. Wowe reka bakuzanira agacupa, ntibyo kumenya amafaranga yavuye ntibikureba. Mbese ubundi wari uvuye? Njyewe mvuye kwishyura mitiweli. Ntuzi ko turi mu gihe cyo kwishyura mitiweli umwaka utangiye? Ngapfusha ubusa amafaranga yanjye ako kageni. Yewe kirabiranye. Wari bwabona cye narwaye? Mitiweli yanjye ni agacupa. Nyamara indwara ntumenye igihe izira. Urumva? Ubishatse wajya wishyura ndetse ukanatangira n'umuryango wawe wose. Mitiweli yanjye ni byeri. Ubu se ko malaria yibasira abantu baturiye ibishanga nkatwe, ubu koko uramutse uyirwaye wakwivurisha ibingana iki utaba muri mitiweli? Nzayirutsa nkuko nyirutsa abandi. Ariko kirabira, umusozi wose warakwamaganye kubera ukuntu babeshya ngo urabavura. Tavura nyine. None wongeyeho no kudaha agaciro mitiweli. Mitiweli se ni nzaba ndeba. Aha nandetse niyo nzoga wari ugiye kungura niba yihorere, ntabwo nshaka gusangira nawe. Niba yireke ubundi se wari waguze cyane. Niba yireke hari ayawe yari arimo se. Nta soni kujya kwirirwa unyinisha jewe. Kirabiranya nzayirutse. Twe turakomeye dufite n'amafaranga. Zana icupa ry'inda aho ngaho ushaka. Ah, Stella. Dore namushakaga. Ndakwizaniye, ngaho mbwira rero. Shaje mugenzi wa Serge akomeza kunca amaso ko kubura mbigenze gute? Ko nari nzi ko nta musore ujya ukunanira, Serge akunaniye ate? Sha wahora n'iki wera icyagusetsa, umusore yanciye amazi nibwo ndushizeho kumukunda. None ukunda challenge? Erega burya umuntu yitwa intwari ari uko atsinze urugamba. Erega ubishatse naguhoza. Wowe Jene, erega Eugene, burya ngufata nk'umusaza wanjye. Ahubwo umva nkubwire, ndashaka kubimfashamo. Gute se? Ndashaka kubimfashamo wenyemerera, gusa ibihembo birateganijwe. Ko nteye amatsiko. Ahubwo igihe hino mbanze nguha avance. Ngaho. Okay, sare kabisa, ugiye mu kazi. Sawa sawa. Okay. Severediya nawe yagiye guhinga, ntataha. Arataha ryari uyu mugore ko yagiye agahinga noneho agaherayo? N'izuba noneho rya uyu munsi ntiryavuye, nyamara muri iyi minsi ryari rimaze iminsi ari ryinshi, none reka izuba ryabuze. Simbizi, nanjye ndumva ntameze neza rwose. Kandi waramutse ku kazuba ni amahoro. Ndumva ntakajyamo rwose, sinzi uko byangendekeye rwose. Ko ndeba utangurwa se kandi? Reka ta, imbeho, inyota, yewe nzanira ibiringiti, yewe aho ngaho. Guhimba uvura abandi se, ubwo nawe urivura ra? Ubwo nawe uri bwivure? Umva we, mvugiraho neza wa mugore we, ndebera ibiringiti aho ngaho unyuroza, imbeho iranyishe, mfite n'inyota, umuriro, imbeho. Uramenye utazana ibyo kurwara ahangaha se kandi wanze gutanga mituweli nk'abandi, ngo aha ngo we ngo nta ndwara igukoraho. Urabizi uburyo umurenge wose waguhaye akato kubera kwirirwa uganisha abaturage, ubabuza gutanga mituweli, ubabuza kujya kwivuza, ngo aha ngo uzajya ubarutsa ibyo barwaye. Turabigenza dute ko katubayeho? Ariko Verediya, nanzanira ibyo gutumye, ureke ku nsonga. Umugore rwose nawe ni igitangaza. Yewe, reka nze ndebe. Reba nyine. Reka nze ndebe, reka nze Ihute rero. ndebe. Ihute yewe, imbeho, sana n'ibiringiti byinshi aho ngaho niyorose, imbeho iranyishe. Naje rero, ngaho ryama nkorose, ryama neza nze nkorose, naje. Ngaho ryama nkorose se, nyagasani, imbeho yo, izuba se ryo ntiri kunangura. Iravuye ibiringiti none byinshi, imbeho iranyishe. Orosa ku maguru aho ngaho yewe, imbeho niho iri kwinjirira. Imbeho, orosa neza ku maguru, imbeho niho yinjirira. Nyarukuza n'urwagwa rushyushye, urumva? Yego. Maze uruzane mvange na wa muti wanjye, ndebe ko nakoroherwa. None se wobera ibyo ukorera abandi se nawe waba ugiye kubyikorera sera? Nzanira yewe, kari ukuba unywa nabi se bawuvanga n'ibya kizungu. Nzanira ndakwereka. Ariko se rwose mwakagira Imana mwe, igihe abajyanama b'ubuzima bahereye batubwira ko uzajya afatwa azajya yihutira kujya kwa muganga, koko rwose kirabiranya wagiye nkumva ko kukumvira kuko. Ndeka yo kuri ibyo nkubwiye, Verediya. Aha, reka ngende gukorera ibyo ushaka. Ubundi uzajyaga kwa muganga ngo bakuvurire kuki kandi nta mituweli ugira? Muze twese tuyirwanye.